Nk'uko bisanzwe dutangije iri jambo tuvuga ukwakirwa kw'ingabo za M23 muri Kivu y'Amajyepfo, aho Nyabibwe imaze kuba yavamo. Muri aka kanya tuvugana tubagezaho aya makuru, aho bita Nyamukubi. M23 ibashe kuba yahirukana zimwe mu ngabo z'igihugu cy'u Burundi, iza Repubulika na Demokarasi ya Kongo yewe na FDLR. Agace ka Nyamukubi nako kakaba kamaze kwigarurirwa na M23. Ni M23 ikomeje kubandanya yerekeza ku kwigarurira Kivu y'Amajyepfo, ariko byumvikana iyo tuvuze Kivu y'Amajyepfo humvikana umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyepfo Bukavu, ndetse n'ikibuga cy'indege mpuzamahanga, twavuga ngo ni mpuzamahanga cy'uyu mujyi cyangwa se cy'uyu murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Ubu ibirometero bikaba biri kugenda bigabanuka, ari nako byorohera M23 kwegereza ibi bikorwa remezo bya Kivu y'Amajyepfo. Njye mugiye kubana muri aya makuru nk'uko bisanzwe ni bya Mungu. Reka ntangire mbasuhuza, ari nako mbaha ikaze kuri mwe mwese muri hirya no hino mu migabane igiye itandukanye. Hari umugabane wa Aziya, Amerika, i Burayi, tutibagiye muri rusange abadukurikira bari muri Afurika duherereyemo. Ari nako kandi mbabwira ngo subscribe yanyu sinzahwema kuvuga ko ari inkunga ikenewe aha ngaha kuri Free News Time. Iyo niyo nkunga mbasabye muri iki gihe, nta yindi, kandi ntacyo bigabanya megabyte zawe cyangwa MBs ufite muri telefone yawe igihe cyose waba ukanze kuri subscribe ndetse no kukazogera. Niba udukunda koko bikore kugira ngo ujye udacikanwa amakuru yacu ubwo iyo tuyateretseho akanya ku kanya. Ngize ingingo z'amakuru tugiye kuba twagarukaho. Turerekeza kandi no muri uyu muryango wa SADC usa naho wacitsemo ibice. Si ugucikamo ibice kundi, nuko ibihugu byari byerekeje muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu kurwanya M23 bifasha ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo haje kutumvikana. Bikomotse kuki? Kubera ko Malawi yamaze kuba yafata icyemezo cyo gukura ingabo zabo muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Nyamara bimwe mu bihugu bajyanye gutabara ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo bazifasha mu kurwarura amahoro n'umutekano mu kurwanya M23. Nyamara iki gihugu cya Malawi, umukuru w'iki gihugu yashize iri tangazo ho umukono ko agiye gukura ingabo zabo muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Bimwe mu bihugu birimo Tanzania ndetse na South Africa babanje kwibwira ko avuze mu mujyi wa Goma gusa. Oya, ahubwo byaje kwikanga bivuga ko byitunguye bisanga uyu muyobozi w'igihugu cya Malawi avuga ko ari muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo hose agiye gukurayo ingabo. Kugeza ubu ibi bihugu byashatse kuba bigaragaza Malawi nk'aho ari umugambanyi muri iyi gahunda bafite yo kurwanya M23 ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ibyo byose rero turajya tubisasanure mu kanya. Ariko se ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo ziri mu majyepfo zo hamwe n'iz'u Burundi byifashe bite? Nabyo turaje tubibabwire icyo ingabo z'u Burundi ziri kugenda zikora kuri ubu ngubu. Nyamara ni ukubererekera M23. Nibyo mbabwira aha ngaha Nyamukubi, ariho tugiye kuba tuhera aya makuru yacu. Aha Nyamukubi nta rugamba ruremereye rumaze kuba rwahabera. Urugamba rwabaye ku munsi w'ejo, aho M23 yashaka kuba yakwigarurira cyangwa se yanigaruriye iyi santire yahariye Nyabibwe. Siyo tugiye kuba tugaruka, ahubwo nuko tuhanyuze kugira ngo tubashe kubamenyesha ko ariho habereye urugamba rukomeye cyane. Ariko aha ngaha Nyamukubi byabaye nk'ugushorera inka uzijyana gushoka. Nta rugamba ruremereye rwahabereye kubera ko zimwe mu ngabo z'u Burundi zabaye nkaho zibererekera zijya ku ruhande. Hanyuma iza Repubulika na Demokarasi ya Kongo ngira ngo zo ubu zirakirukanka zirerekeza ku kibuga cy'indege cyahariye Kavumu. Byagenze bite se kugira ngo izi ngabo z'u Burundi zibashe kuba zabererekera cyangwa se zumvise ko M23 igeze muri aka gace, bikaba ngombwa ko harashwe udusasu dukeya two tumwe bajya bita ngo ni covering fire, kugira ngo ube wagenda mu nzira uzi ko uwari ugukurikiye ari kugenda nawe ufite amakenga atakwirukankaho nk'uko yishakiye. Ngaya amasasu yabashe kuba yahavugira. Ariko kandi nubwo aya masasu yabashije kuba yavugira aha ngaha,
hari amasasu y'amakompora yavaga mu gice cyo muri Karehe zone ahari burigade, icyicaro cya burigade y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaza ahangaha mu bice bya Nyabibwe. Ayo niyo makompora cyangwa se amasasu yavuze kuri uyu munsi ku buryo twavuga buremereye. Ariko ahangaha Nyamukubi rwose nta minota irenze 20 bigeze bahangana. Nababwiye ko iyi minota yakoreshejwe nayo kwari ukugira ngo buri muntu abone uko aheka ibye byangushye ku ruhande rwa ngabo z'u Burundi n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aheka agakapu ke ubundi afata inzira. Ku ngabo z'u Burundi zananiwe uru rugamba kubera ko nabwo ubwazo zumvikanye mu majwi avuga ati twahereye mu bice biri muri Kivu y'Amajyaruguru, aho twagombaga kuba twahagarika M23 ntibashe kuba yarenga aho ngaho. None kugeza amagingo aya ngaya barimo baratwerekeza ku mupaka wacu w'u Burundi. Iyo urebye aho bageze, M23 aho igeze, niramuka igeze neza neza aha ngaha mu mujyi wa Bukavu, burya iyo uri Bukavu haba hasigaye igihe gitoya ngo umanuke werekeza mu misozi iri kwerekera mu bice bisa naho bisatira ahahuje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi. Iki nicyo cyatumye bavuga bati ubu se nibwo tugiye kuba twashikama? Bati biragoye cyane, ahubwo nuko tubona ko M23 izatugeza mu Burundi. Ariko se ni koko M23 nk'uko bo babyibwira irashobora kuba yazatera n'u Burundi? Oya, ikibazo M23 igifitanye na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gusa. Ariko impamvu tugarutse kuri ibi ngibi nuko mu majwi amwe yabaye yumvikana y'Abarundi barimo babwira bagenzi babo bavuga ko Nyamukubi ivuyemo, abandi bababwira bati se ni kuki mutahanganye? Bati aho twahanganye ni hanini cyane, ariko ntabwo ahafite agaciro ari ahangaha Nyamukubi, ahubwo twahisemo kuberereka. Kandi bijyanye n'uko leta y'u Burundi cyangwa se bamwe mu ngabo z'u Burundi, aba turavuga abayobozi bakuru mu ngabo z'u Burundi, ngo bagiye banga kwakira ibyifuzo by'izi ngabo z'u Burundi. Bati rero twahisemo gukomeza kubererekera M23, hanyuma icyo tugiye kuzakora nibiba ngombwa ni ukurinda umupaka wacu w'u Burundi uduhuza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko turabona dusigaje ibirometero bikeya ngo twambuke tujye mu Burundi. Ifatwa ry'iyi santire ya Nyamukubi cyangwa se aka gace ka Nyamukubi gakomeje kuba gashyira ibyago ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, byanze bikunze kubera ko iyi Karehe zone cyangwa se ku mujyi wa Karehe niko twabyita, hari buze kuba hakigarurwa na M23 mu masaha makeya. Nubwo hari icyicaro cya burigade, iyi burigade niyo iri gutsindwa muri ibi bice. Amakuru dufite nuko iyi burigade yatangiye kuba yashifutinga bimwe mu bikoresho by'imbunda ziremereye cyane, basa naho babigenda babisubiza inyuma. Ubwo tuvuze inyuma baba basatira basubira inyuma ku kibuga cy'indege ndetse no mu mujyi wa Bukavu. Niko byagenze koko mu ifatwa rya Nyamukubi hagaragaye umurongo w'ibimodoka bihetse imbunda ndetse birimo n'ibindi bikoresho bisa naho biva muri iki kigo bisubira inyuma. Ibi ngibi ngo ni ukugira ngo M23 itabasha kuba yakwigarurira ibi bitwaro. Ariko se nanone kandi ibi bitwaro bizarenga hehe? Kubera ko dufite amakuru ko M23 yakomeje kugenda isa naho nubwo iki gice bari kugenda barwana basa n'abasatira uyu muhanda ari nawo uhinguka ku kibuga cy'indege cya Kavumu, akaba ari nawo ugikomeza i Bukavu mu mujyi. Ariko amakuru dufite nuko M23 hari ikindi cyiciro cyaciye inyuma gishaka kuzahinguka muri iriya misozi iri hejuru ya Bukavu, bagasa naho na n'ubundi baguse Bukavu. Ibi ngibi birimo amakuru y'impamo twamaze kuba twabwirwa ko no muri Walikale habyukiye urugamba ruremereye cyane, ndetse M23 yabashe kuba yakwigaruramo uduce turemereye cyane.
cyangwa se turi strategique ku mpande zombi. Twaba ari uduce twari dufitwe n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bahakoreshaga nk'ahafatiye agaciro cyangwa se bafitiye kuba bakontorora ibyo bice neza, ariko kuri ubu ibyo bice byabashe kuba byagera mu ngabo za M23 nizo zabashe kuba zahigarurira. Bishaka kuvuga ko nubwo bigoranye cyane kubona amakuru yo muri Walikale bijyanye n'iki, iri mu ntera ya kure, ndetse kugira ngo uzajye kubonayo imboni biragoranye bijyanye na connection yaho, ariko tugerageza kugenzura no kureba uburyo ubwo ari bwo bwose twabona amakuru yaho uko byagenze, nubwo tutaba dufite uburyo burambuye bwa operation y'uburyo yahakorewe. Ni M23 rero irimo muri Walikale ishaka kugira ngo isohoke muri Walikale yinjire na n'ubundi muri ibi bice bizahinguka inyuma y'umujyi wa Bukavu. Ni nako kandi abanyuze muri Masisi bakomeje kuba bakwavansa bashaka kuba baza muri uyu muhanda, dore ko warangije kuba wanafungwa, twarabibabwiye. Uyu muhanda uva mu mujyi wa Bukavu ukomeza muri iri shyamba rya Biriko, ndetse hakaba hari n'ikiraro gisa naho kiri strategique cyane, cyangwa icyo bita kitere mu rurimi rwa gisirikare. Akaba ari ikiraro ca Chopo. Iki kiraro rero kuri ubu ngubu kirimo kiragerwaho amajanja n'intare za Sarambwe. Zikimara kuba zagifata, dore ko uyu muhanda wo tayari warangije kuba wafungwa, bizaba biroheye neza guhinguka neza mu mayira yerekeza inyuma y'umujyi wa Bukavu. Icyo twashaka kugira ngo tubereke nuko uku guhungisha ibi bikoresho ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ntabwo ibi bikoresho na n'ubundi bizarenga hariya muri Bukavu, bizarangira bifashwe nk'ibyafatiwe mu mujyi wa Goma. Nguko uko bimeze ku rugamba rwaramutse none aha ngaha ruri kubera muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko muri teritwari ya Karehe. Teritwari ya Karehe isa naho isigaje gatoya ngo M23 isohoke muri iyi teritwari, kubera ko isigaje na n'ubundi birometero bikeya kugira ngo urugamba rubere hariya kuri Karehe zone. Reka twinjire kuri iki kintu cyo kuba ukurebana nabi kw'ibi bihugu byaje gutabara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, birimo Malawi, Tanzania ndetse na South Africa. Byise Malawi ko ari abagambanyi. Ariko se ni koko Malawi ni abagambanyi? Ntabwo Malawi ari abagambanyi, ahubwo ni abantu bazi kwasesinga iby'urugamba uko bimeze. Assessment yabo rero yabarebye basanga ukuba kwabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta musaruro batanze. Bahitamo gukura ingabo zabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zitarahagirira zose, kuba zitarahagirira ukuhashirira, nk'uko ibi bihugu byakomeje kugenda byihagaraho, birimo South Africa. Kugeza n'ubu igifite umubare mwinshi wagoswe n'ingabo za M23 mu mujyi wa Goma, hakiyongeraho abamaze igihe barafatiwe ku rugamba mu bice bigiye bitandukanye, birimo muri teritwari ya Nyiragongo, teritwari ya Masisi, aho hose hagiye hafatirwa ingabo za South Africa. Izi ngizi zo zagiye zoherezwa mu birindiro biri inyuma ya M23, akaba ariho bafungiwe. Hakiyongeraho uyu mubare mwinshi rero usa naho uri mu mfungwa zafunzwe na M23, nubwo ari umubare usa naho umuryango mpuzamahanga usa naho washizeho akadomo, ariko kugeza ubu ngubu akadomo kabo ntacyo bivuze. Nubwo M23 itagira uburyo bundi bwo kuba yagira icyo ibatwara, ndavuga ku buryo bwo kubarenganya, ariko kugeza ubu ngubu n'imfungwa z'intambara zishobora kuzahererekanywaho ari uko habaye ho ibiganiro hagati y'impande zombi. Ari nacyo cyatumye bamwe mu ngabo za South Africa zari muri ubu butumwa bwa SADC zari ziri hariya mu mujyi rwagati, hariya ku kibuga cy'indege, zimuriwe ahandi bijyanye n'ibitero South Africa yashaka kugira ngo ikore ibabohoze. Ibi twaje twabigarukaho. Rero Malawi kuba yararebye kure igakora assessment igasanga ibyo urugamba uko baruteguye siko ruri kubagendekera, ahubwo bari kugiramo ingorane ziremereye cyane. Iravuga itaho kugira ngo ngumye mfushe abasirikare banje muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi nta musaruro biri gutanga.
mpisemo kuba napuringa ingabo zanjye zikava muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bihugu birimo South Africa ndetse na Tanzania byagarutse kuri iyi ngingo bivuga ko Malawi yafashe iki cyemezo nyuma y'uko itigeze iyihamagaza cyangwa se ngo ibatumize nk'ibihugu bitatu byagiye gutabara Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri mu muryango wa SADC ngo bongere bajye inama barebe igikwiye niba ari ukuzikurayo kw'ibihugu byose cyangwa se niba ari ukubirekeraho bigakomeza kuba byahangana. Batari ko kuba bafashe umwanzuro we ku giti cye kandi mu kujya kuboherezaho twaragiye dukora inama tukicara. Ibi byabaye nk'aho byafashwe nk'ubugambanyi. Ariko se Samia Suluhu kugeza ubu ngubu nubwo avuga ko nawe atumva uburyo Malawi yafashe iki cyemezo we yonyine, ariko se we amaherezo yo araza kuba yahe? Amakuru dufite ni uko izi ngabo za Tanzania nazo ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 igiye kuzikuraho intwaro. Ni Tanzania imaze iminsi yaragiye igerageza kuvugisha bamwe mu bayobozi ba M23 kugira ngo babahe bamwe mu mfungo z'intambara cyangwa abasirikare ba Tanzania bafashwe na M23. Ariko M23 isa naho iki cyifuzo cyangwa se ubu busabe bwa Tanzania yagiye bujugunya ku ruhande. Ariko se Samia Suluhu arakomeza kwishinga kuko abantu benshi bakomeje kugenda babigarukaho, arakomeza kwishinga South Africa. Ni South Africa yagiye igirana amakimbirane menshi na bimwe muri ibi bihugu byo mu karere. Nta wamenya, ibyo si byo tugiye kuba twagarukaho, ahubwo tugiye kuba twagaruka kuri izi ngabo z'u Burundi zahungiye ahitwa Muhuzi. Aha Muhuzi ni mu gace kamwe kegeranye na Nyamukubiya warangije kuba yakwigarurwa na M23. Ariko nanone zahungiye aha ngaha izi ngabo z'u Burundi zimaze kuba zatsinda urugamba naho nabo batari buharare, kuko ubona ko amakuru tumaze kuba twakira muri aka kanya atubwira ngo ahangaha bahunya Nyamuhuzi nako Muhuzi naho ubwaho ntabwo bigeze bamera nk'abafashe ibirindiro. Bimwe mu bikoresho byabo biracyazinze, ibindi biracyari mu mamodoka, kandi bimwe mu bikapu byabo buri muntu aracyakiyegereje. Byumvikane ko urugendo rw'ingabo z'u Burundi mu guhunga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rugikomeje, mu gihe kandi u Burundi bukomeje kugenda bugaragaza ko buri kudeployinga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu kibaya gihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hariya muri Angola. Ni nako kandi amakuru agenda avuga ko atari ingabo ahubwo ari wa mutwe w'imbonerakure bambitse imyenda ya gisirikare n'impuzangano z'u Burundi, hanyuma akaba ariho babashyira. Ni nako kandi amakuru ari kugenda avuga ko usibye nabo na n'ubundi muri iki kibaya hari kwiyongeramo aba South Africa. Ni u Rwanda rusa naho ruhafite agahembe k'umupaka kinjira hagati y'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Birasa naho bari kusa naho badeployinga ako gahembe, basa naho bakagose uhereye mu Burundi ukaza ukabirinduka ukagera muri icyo kibaya gihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ahangaha twamanje kuba twarenga ku bahazi, twarenze umujyi wa Bukavu kera, turi gusa naho tugasatira muri Uvira. Icyakora ahangaha Amanyora hakaba hari ikigo na n'ubundi cyangwa se defense y'abacanshuro b'Abarusiya. Abangaba igitangaje bo ngo muvuma zabo ntacyo bari kuba bagaragaza ko hari icyo biteguye kuba barahangana na M23, mu gihe hari kugaragara muvuma zideployinga ku bwinshi za South Africa ndetse n'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko aba bo baricecekeye. Hashize amezi agera nko kuri 2 gusa icyo aba bagabo b'Abarusiya bakoze
banyuze kuri uyu mupaka w'amazi uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, bagenda bareba aho ibyambu biri ndetse na porovonteri cyangwa se ukujya hasi k'uburebure bw'aya mazi. Ntawamenya niba barashaka kuzareba uburyo ahari hagufiya bazambuka bagaba igitero ku Rwanda. Nta kindi kuva icyo gihe abagabo baragaragaza, bari aho ngaho baracecetse, biribereye muri iyo defense yabo. Reka mbashimire ari nako mbararikira kuza gukurikira amakuru yacu aza gukurikira aya ngaya kuri Afurika News Time. Nk'uko bisanzwe yari Byamungu mwari kumwe, hamwe n'itsinda ry'abanyamakuru bacu bagiye bari ahantu hagiye hatandukanye. Turakomeza kubategurira no kubakurikirana uko byifashe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari uburyo turaza wenda kuba tugaruka tuvuga ibyavugiwe mu nama igiye kubera mu mujyi wa Goma, iri buhuze bamwe mu bayobozi baba bashyashya bashyizweho kuva ku rwego rw'intara kugeza ku rwego rwa za komine ndetse na za teritwari. Izo zose zahawe abayobozi. Harazaho kuba muri uwo muhango berekana aba bayobozi ndetse no kuba baza gufatiramo ibyemezo bimwe na bimwe ku bibazo basanze ku basivili muri rusange. Ndabashimiye, Imana ikomeze kubaha umugisha no kubahira muri byose, ibahe impagarike n'ubugingo. Bye bye.